mu nyanja ntabwo navukiye ku isi. Rero umuhungu wawe ko utateka birejeje ubundi mu izina rya Yesu. Jewe nibaza abandi bana bafite ubwenge, ariko kwicara ngo ugire ubwenge byaranze. Kwita kuri shobuja ukamwitaho, ukamenya ko ujyana amazi ashushe cyangwa akonje muri dushe ukajyaniramo shobuja ni ibintu bikomeye. Ubu uzi noga amazi bwoko ki byari ndamugiye. Enggak nyanza. Benar. Tadi. Kiri spinu ikura. Nakoze iki boss? Akubwo urifata tukaza ugatera ipasi y'abantu muri salo kwirukana tu. Ntabwo narenze gutera ipasi, nanjye gutera imyenda. Naye nakere kubitera nziko muri uwo mwaka boss. Impamvu imbaga nyine no umutima narempete. Imyenda urugiye gutera ipasi. Hanyuma se wabonaga hano ni igipupe cyegamye mu ntebe. Babura nk'ubwa mbere bimbaye ntabwo nzongera. Mwaje kucaka sinzi ko muri kwitwara muri iyi minsi. Ntabwo ushobora kugira ubwenge ngo umenye ko nyoko adahari, umenye ko hari inshingano ukwiye kubahiriza. Handi bakobwa bazi kwambara mini bakayimenya ko boss akeneye amazi akonje muri dushe cyangwa se ashyushye. Ubwenge uzabumenya kwa kanga. Boss sinakuvuga ko nambaye mini mama mbonye yazanyica. Genda upakire igikapu cyawe usubire kwa nyoko. Boss nukuri ko Imana winyubukana mbabarira. Nubarira no kuri kumana ntabwo nasubira. None se njye nzishimira kurera umuntu udafite ubwenge. None ngiye kugira ubwenge ndo. Kwegura ubwenge rimwe na rimwe ukajya unyuzamo uvuye muri dushe ugategura ibyo kurya wambaye isume. Uruzi ubwo bana gusa ko tutamenya ko nyakubahwa yavuye mu rugo. Nase boss ko nasangwa ko nta myenda nari mfite bayibye. Numara kumpemba nzahita nanjye ngo utwenda tw'abasirimu. Iyo swicishije ntabwo yavamo imyenda. Areba se usobanura iki wambaye. Kigera ku birenge nkaho uje gutanga karisitamu. Bana nicaye mu ntebe y'abapadiri ngewe. Ntabwo ndakubona rimwe wambaye isengeri. Sinzi niba woga cyangwa utanoga. Ndakaraba. Ntabibwirwa n'iki. Kuri ndakaraba. Ntazi icyumba cyawe ko gihumura. Ndakaraba. Ubuze kutageza gukoropa mu cyumba. Tekereza ko ari ntuhakoropa. Avanye ko uje yagenda ni ntuhakoropa. Mu cyumba kandi. Usaba akazi hano bakubwiye ko hari ahantu tuzajya wemererwa ujya gukorera amasuku se. Nzahakora. Saa 11 ndahazindukira. Ujya uza saa 11 nyine. Saa 11 ngisinziriye. Hakoropa. Reka nabo ufite ikibazo byinshi mu kuza ukaba washobora gutegura wambaye isume cyangwa se rimwe na rimwe ukambara imyenda itari ibyo bizibaho wambaye. Ubuse izo nguta zimeze nk'izo ku ese hano wabaye kandi mwikiriza ku buryo wambara ibyo gutanga ibyo abagiye guhereza padiri mu kiriziya. Tumenya umuntu yambara imyenda nyine boss ari akavuga ngo ufite umukozi. Kamera. Ruzi ubwo nkawe ubuse wabakonye ku bujansi genda. Namemba nzahita njya kuyivura. Jewe nibaza abandi bana bafite ubwenge, ariko kwicara ngo ugire ubwenge byaranze. Kwita kuri shobuja ukamwitaho, ukamenya ko ujyana amazi ashushe cyangwa akonje muri dushe ukajyaniramo shobuja ni ibintu bikomeye. Ubu uzi noga amazi bwoko ki byari ndamugiye. Ese Mungu wanjye ko ngiye uvuga nabo babaye. Uretse umuntu araza arabona umuntu muri salo nta kuza agafata umuntu abanza amusuhuza. Wicaye hano muri salo ariko nawe urakabya. Uriya mwana kucyora umubwira nabi. Biba byagenze biti. Oya ukubona ubwiza afite n'ubwenge afite ntabwo bingana. Nyine wenda usanga ni kuvuga nabi. Gusa nawe reba umukozi nyine w'umukobwa ntazi gukoropa mu cyumba cya nyirabuja mu gihe adahari. Ariko se Deze uranyibukije umugore wawe ko naheruka kumubona hano. Bize byagenze kubwira ibyo bya madamu by'ubone ibyo nyine ukuntu nakazi
reka njye ntabwo njya mutekerezaho cyane ntabwo njya mutindaho rwose reka buriya ntabwo ari ibintu byahatari ndetse nko mu gihe uyu mukozi ari kumufasha wabitindaho kandi wa mwana we ntabwo njya ngushira amakenga inshingano umukozi yinjira mu nshingano z'umugore gute inshingano zo gukoropa mu cyumba we nyirabuja yakoropaga nari ngize ngo ni ariko uriya mukozi nabonye ntazi ngira amatwi yumviriza ukuntu ajya yumviriza se ingeso yo kumviriza ntabwo ari nziza mwana wose ko yajya yumva n'imigambi yacu ntabwo ari byiza ibintu byo kumviriza aho nyine uriya mukobwa ni mwiza ariko ubundi wakaba kandi se ntabwo ubibona ni mwiza kurusha kurusha umugore wawe uriya mukozi ni mwiza kurusha umugore wawe kandi mwana wanjye uratangiye bimwe njya numva by'abanyakigali oya ibyo bintu utangiye ntabwo ari byo ibyo kubona ngo umukozi ni mwiza uriya mukozi aruta umugore wawe arusha umugore wawe inzoga uriya mukozi niwe tungana kandi ko nabonye umugore wawe ari mwiza ra umugore wawe ni mwiza kandi agira ikinyabupfura nabonye yubaha ikinyabupfura ntaragukora mu matwi uzabimenya jya akorana no mu matwi nuko se bimeze erega hari ibintu utambwira ahubwo ikintu ndi kuvuga uriya mukobwa arimo ambwira ko umukobwa w'umuganga hari umukobwa w'umuganga mwiza w'ikiyobe wahoze aza kureba mabuja ariwe madamu konda inzobe mwana we ariwe madamu none icyo gihe uwo mukobwa araza avugana nande na mabuja nkajya mureba ukuntu ari umukobwa mwiza uteye w'ikiyobe noneho uvuga amagambo abaze ubona amagambo avuga ari amagambo abaze noneho akantu katumye mukunda kurushaho yari umuganga kandi yagira akabazo k'umutwe buriya ku buryo nko kwiyegamiza mu bituza by'uwo mukobwa akagiraho agatambaro kagakonje ubwo nyine waba wumva hari serivisi ziri kugenda zikemuka none se Alpha buretse mubaze ikibazo kimwe umuganga ni umuganga pe ufite umugore ibyo bakora byo mu karere umugore se ceceka urimo urareba umukozi ngo ni mwiza wa mwana urabona atari urungano rwanjye akabakecuru nabayeho rwawe wibagiwe ko ufite umugore kuba ari urungano rwawe bikwemerera no gufata none se niba ari urungano ngaho ugumana uwo wari ufite umureke cyangwa ufata uwo muganga none hari umuganga hari umugore ufite hari n'umukozi ahangaha ariko uyu mugore umukozi we n'urungano ariko mu gukunda nkunda uwo muganga ikindi ugomba kumenya niba ukiri mu bintu byo gushakisha ubuzima ukaba ugiye no mu bagore ngo ngaho muganga kandi nta by'abagore ndimo ahubwo ikintu ndi kuvuga ndimo ndakubwira ngo reka nzane ifoto y'uwo muganga mukwereke uretse gatoya ese ubu reka mubaze iyo saha yagenda kuyambara ko nawe uzamaraho ni rwa rugo nyine rutarimo umugore niyo mpamvu ndimo nyine nk'uko tekereza nka madamu asanzwe banyamariye isaha ariko mawabiri kakushyira mu ntabwo yabibona erega nanjye rimwe na rimwe mba ngomba kuba umusimu nawe mwoza mu nzu noneho uba urifashe ntiwanaza ufite n'imbago kandi uzi ko uriya mukobwa ahari n'umuntu wawe uriya mukobwa reka mubaze ariko ushaka kuzakira mu bibazo isaha nyine se ubu uyu mwanya madamu asohotse hano usuhuruduka wirunze mu bintu byawe nibyo nakubwiye nyine by'urugo rutagira umugore nyine ibintu byose umuntu abifata uko yishakiye mbese n'ubu utaza ahari ubushigize ukabona naje wakuwana nayihisha wagira ute nayihisha hanyuma rero urugo nyine rutarimo umugore ibintu byose nyine urisanzura ukajya mu cyumba nanjye mbagira ngo reka niyo foto nze mwereke nabo umusiri wereke uwo ni mwiza naje i Kigali uzi ko uwo mukobwa avuga amagambo abaze ukagenda ubona ko amagambo avuga ari mu bwenge kandi arimo umwihariko w'ubuganga ariko se reka ko ni mwiza ndamukunda pe noneho uwo umukobwa nyine iyo umureba uramureba ukamubonamo urukundo agenda uzi ko ariko yaje kureba mabuja noneho mabuja aravuga ati simba kuzana icyo kunywa
ntabwo ari ugusimbuka ahubwo naratarutse uzi ko natarutse nkamena nibase narangiza imene byose nkabujugunya hejuru yawe se kugira ngo abantu natamenya yamaze base nk'abantu ngo bajura barayibye ariko se kibondo nkubaze amaso yawe uzi ko wagira ngo areba abakobwa gusa igize amafaranga ikintu cya mbere ni ukujyabona ni ukujya abakobwa ni ukujya ubuzima ngusanze urimo uvuga ngo uyu mukobwa ni mwiza impamvu ni uko uwo muganga ahantu yari yaramuhebye urongeye ngo umukobwa ngo w'inzobe ngo kandi ngo waramukunze mwana wanjye urabona ibi bintu bizaguhira kureba umukobwa umwe ngo ni inzobe ukareba undi mukobwa ngo ni inzobe arufa oya ntinganze mwereka reka njye kuzana ifoto y'uwo mukobwa sinyifite se tekereza ko nafashe telefone ya mabuja nagiye gufata telefone ya mabuja mfata telefone kukundi usanga ifoto iri kuri profile mpita nyikuramo njya kuyipurintinga kuri nde kuri profile ya WhatsApp y'uwo mukobwa profile se none ubwo si uwa profile nyine ya foto uwo mukobwa aba yapostinze erega ntabyo mbanze mwana noneho rero ubu uwo muganga umurebye aba bose uri kwirirwa wabashyira ku ruhande ukajugunya ariko ninjye wabyaye umuganga umukozi umugore mu rugo sindimo mubona uyu mwana agiye kunanira uyu mwana Kigali yaramuhinduye pe Kigali yaramuhinduye uba hasi ho bajya bavuga hava sida umuganga umukozi umuntu afite umugore ubundi uyu mwana ndaza kumwigaho nawe urananiye wa mwana we abagore batatu se wabatunga gute nawe ubwawe nturafunda ubuzima nawe ubwawe uracyashakisha urimo urashaka imitungo y'abandi nturagera ku twawe nurangiza abagore batatu wa mwana we uranshisha Mukecuru we Marita izina rya Yesu we Marita narababwiye naje umwana wavukiye mu nyanja ntabwo navukiye ku isi rero umuhungu wawe ko bitateka birejeje bundi mu izina rya Yesu subiza umwana wanjye ibintu bye mu izina rya mu Yesu mitungo y'umwana wanjye nzagaruka mu izina rya Yesu izina rya Yesu murateka mitwe Mana ntabara we Mana ntabara rya none Mana ntabara rya none uranzi se no mu izina we Marita n'umuhungu wawe irinde abamenye umwihanangiriza umubwire konje Mana yanjye we uyu mwana ibintu yanzanyemo ni ibiki koko ayo we Mana yo kwizerwa ubu si uyu nawe konzi ko yapfuye ibi bintu abizi ko ndi umutekamutwe w'umukecuru n'umwana wanjye Mana yo kwizerwa ntabari rya none ntabari rya none none ntabari rya none ndakwinginze ntabara ese ko namwumvise tungo ye n'umwana wanjye Bikira Mariya ntabarya ibi bintu uyu mwana yanzanyemo ni ibiki we nizere ko ari inzozi biraryoya ntibibe amaraso